Navutse 98. Papa. Papa yitwa Bwenge Buke Jeanne d'Arc Jean Bosco. Afite amazina menshi, kereka umpaye urupapuro nkayakwandikiraho. Ariko ibyo ngibyo si nacyo kibazo kinzanye. Nagira ngo tuganire. Urabona natangiye kujya muri Miss Rwanda mu mwaka w'1998, nibwo natangiye kujya muri Miss Rwanda. Ariko hari byinshi byagiye bimbuza, ngo ubwenge, ngo sinzi, ngo ubwiza, ngo ibintu byose. Ariko nagira ngo nkubwire, urabona yuko uyu mwaka ibintu byose byambuzaga nta na bimwe bigihari. Mwajyaga mumbuza ngo ni ukubera yuko nta bwenge mfite, kandi urabona uyu mwaka ntabwo twize, amashuri barayahagaritse. Ikindi kandi icy'ubwiza, haje lockdown, urabona yuko nta muntu ugikora ngo wenda ngo mbe narisize amavuta meza. Ibyo nabyo muzabimbabarira. Aha ni ukuri, ni ukuvugana n'abajaji ibintu by'indimi n'ibiki byose bakabinkuraho, ubundi ngewe nkaba Miss Rwanda. Ndabizi nzaba Miss Rwanda. Ni ukuvuga ngo Miss Rwanda 2021 muzatubabarire, ni ukuri kw'Imana nzi ko nzayegukana. Nyine oya rwose, nk'umukuru wa Miss Rwanda ugomba kuzamfasha, urumva? Noneho nanjye nkabona byibura, ariko nzaba Miss Rwanda ndabizi. Mu rugo se? Mu rugo ni mu karere kazwi nko mu ntara. Nize amashuri atatu abanza. Murakoze cyane, ni ukuri kw'Imana ndabizi nzaba Miss Rwanda.